Dore mbwa comuko ngaho. Mbwira, mbwira. Ese bari kwamamaza ngo ntabwo najya ubwoba. Umva, ntabwo bajya agira. Yari ya ntwari yawe, umuntu w'umugabo utinya imbwa. Sha, twigendere nawe ni imbwa muzima. No. Commando, commando. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Nimenya kuba nagukunze, nta nubwo nabyicuza habe na gatoya rwose, ubwiza. Nanjye ntabwo nakwicuza, umva, kuko narawe. Reka ngusukuze, buriya njyewe ndi umwe mu basore batiyemera, batajya bibura, amafaranga ndayafite, nta n'ikintu mbuze, buriya ngusukuze. Ariko se buriya n'abandi bakobwa ufite ukundana nabo? Usaba se nta wundi mukobwa nyemeretse, ni wari ukumbi wenyine nihebesha. Sha, ukuntu uri keza, ndabona waba ufite abandi bakobwa mu kibuga. Oya, nta bandi bakobwa agiye buriya. None buriya nasabye buriya inyama y'ubwoba narayimeye, sinjya ubwoba mu buzima bwanjye. Ntabwo ujya ugira. Yewe, buriya ndakubita za karate, narizi ibintu byose giye buriya. Ahubwo buriya urabizi, wihuriye n'umwami ewana, ngiye buriya nzagutuza ahantu hose. Ubwo uzaza undinda naribi. Byata. Ubu duhuye se n'imbwa ntiwakwirukanka? Gusa umuntu w'umugabo mwanya wanatinya imbwa ni ibintu bitabaho. Ahubwo urazi n'ibintu tugenda ngura agafata ibyo biba. Tugende. Reka ye. Ubundi nywa nk'akahe gafashe? Makasito. Kasitiro ako buriya byo byose ntabyo kasitiro, ariko karabyana niyo ndagakunda bya hatari ahubwo. Turashize none. Nanjye wenda ndagakunda rwose. Camuka, salamu. Salama mwana. Meze gute se mwana, umusaza? Sha, meze neza. Ibisa muraziranye. Ibi ni iniga muri kare. Cyane se. Iki cyana mwana nicyo mba ndi kumwe na. Aho gusiga icyerekezo. Isi wana bo Ndabona rero shari na sawa cyane. Ni neza mwana, ni neza. Ngaho nikomereze ni mwana, wigende ni neza. Nikomereze ni. Ambe ngiye, ariko Imana igira neza tu. Hajya neza se sha, ujya uri nawe ubwo se. Nice keys on the beat. Kujyana ahantu ko gutuma. N'imiti ntibayifata. Fresh ni fresh, imeze ute? Meze neza. Ni fresh kabisa. Ni fresh se. Ibintu Sana biragenda sana nama. mwana. Uyu mwana wasigaye neta mino minsi neza. Cyane cyane. Chéri wawe? Ejo ni ifite boyfriend mwiza. Ni cyane, urazi ukuntu akubiye, arakubita. None niba arwanya intambara ya kabiri mu isi byose n'uyu. Gusa afite imyaka ingahe? Ngo gwiki? Chéri wanjye buriya rero mbwiza ukuri ati chéri niba ari ukubera akankunda, akunda no kunaka bya hatari, ariko si ukwese gende ndakubita bya hatari gutya. Arakubiye kandi Ikintu cyo wawe kugira bakunda gufasha nk'uko atarakurwanirira, ariko Tuza wanjye we. ntawavuga. Ceceka, ceceka. Ariko chéri wawe uri kumutaka cyane, ariko baza. Oya, si ukumutaka, Buriya wasanga nibyo. atakica n'urushishi. Yampaye inkaruza ndekwe, turashize. Byatanje utazi cyane, ejo bundi nigeze guparika gifite amaburo none. Nsigaye nganiriza abantu ukavuga ati kabisa. Ndatereta ukahita uvuga. Asha, mwari mwankatiye, salamu. Mwebwe muragenda, nari nababuze isake karitsiye none Si wowe uvuye he? Umva nyine nkubwire, hari agashya mbonye. Mbonye ibintu birantungura. Bimeze? Bica mu kwaha, wari umuzi nko gutereta. Cyakaraka. Hariya hirya aguparikiye cyane, none Isake! kabiri mujya Cyo mu kwaha iriya mbese iparitse umwana. Ngenda mubonye numva. Aho ngaho ndaje mukureho ryake, ndaje mukureho ryake. Ahubwo reka mbabwire, ngenda bibonye mbona sinabyihererana, ntabwo bica mu kwaha n'ukuntu nzi ari yimbwa rwose uriya mukobwa. Ko nabonye kagira ubwoba amuteretesheje. Ariko urebye uwo mwana ukuntu asa, ngenda murebye nanjye numva irari riragije. Bica mu kwaha, gutinya imbwa ni ibintu biba mu maraso yiwe. Atinya imbwa akundi, ni gute umuntu Ubwo ngiye atinya guhita imbwa? mumutesha uwo mukobwa. Ha, ni gute umuntu atinya imbwa atari umukobwa nk'uwo? Ubwo we none hagiye kugenza, hagiye kugenda umuntu umwe. Umwe. Ubwo ndahita ngenda. Reka twereze risupu ugende ugahabure nubona akatirukansi ngayo. Ahubwo ubu wanagiye. ngiye kugakoraho mani. Uvuga Uvuga ko ari ndagiye imbwa. mani, ndagiye. Wowe genda genda, ariko turasiga. Turashize none. Unatinya imbwa. Turamumutesheje pe. Turagakoze. Ubwo ihute. Mayi, muramenye ako kantu ni kabi. Kose ntabwo bugira. Jewe wana njye ndakubita, wana njyewe buriya ni nacyo kintu cyatumye chéri wanjye ankunda, ni ukubera ko njye nzi kurwana. Ejo we namutabaye ahantu mwana, njyewe buriya ndi mubaya sana mwe bya hatari ahubwo. Ubwiyemeze nibwo gusa bwakumaze. Oya mwana, ntabwo ubwiyemezi Ntabwo ari rwose, ntabwo ukwiyemera, ubwiyemezi. ntabwo ari ukwiyemera. Koko rwose ni ibintu bisanzwe. Arakubita. Kubita ndatari. Reka ye. Comuko ngaho, mbwira, mbwira. Kwamamaza ngo ntabwo najya ubwoba. Umva, ntabwo bajya agira, ahubwo nanjye. Rebera hariya ya ntwari yawe, umuntu w'umugabo utinya imbwa. Sha, twigendere nawe Ni ni imbwa muzima. No. Commando, commando. Mbese mwana. Kunyirukanyije imisozi ingana kuriya, iyo mbwira ihe? Mani, nakubeshyaga, nta mbwa yari ihari, mani. Nakubeshyaga uriya mwana namwe ngo ndi kumuteta. Oya, mvuga ko njyewe rwose nkubita. Uriya mukobwa nabonaga ari mwiza, nanjye ntabwo nakubyihangana, ndakubeshya nyine. Ubugome bw'aba bantu pe. Ubwo mani, genda nani yigendeye, mani, genda yigendeye. Genda n'ijana ry'Imana. Igitwara kira kanjye kora chéri wanjye. Mbega umuchéri wawe utubwira. Arashereje, arashereje. Mbega. Yewe chéri, chéri, chéri. Hita undekura wambwa. Ntuzongere kumubwira n'undi munsi usanga biragenze cyane. N'izina ry'Imana pe, njyewe chéri wanjye arankatiye. Shaka gutinya imbwa binkozeho pe, ye baba we. Rera sub, like, share na comment, maze undemere.